twongeye turatomboye ibana b'Imana kuba duhamagara na Nyagasara ngaha kuri buri munsi ku neza ye. Kuri uyu wa gatanu w'icyumweru cya 2022 mu byumweru bisanzwe, tariki 6/2024, ngaha amasomo ajya gutwegereza Imana. Isomo rya mbere n'ingoro ya mbere Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa kane umurongo wa mbere kugeza ku wa gatanu. Bavandimwe, buri wese rero natubonemo abagaragu ba Kristo n'abagabuzi b'amabanga y'Imana, kandi icyo abagabuzi batezweho si ikindi kindi atari ukuba indahemuka. Njyewe sintewe inkeke n'uko mwacira urubanza cyangwa ko narucirwa n'urukiko rw'abantu, ndetse nanjye ubwanjye sindwicira. Nyamara nubwo nta kibi niyumva mu mutima, ibyo si byo bingira umwere. Nyagasani wenyine ni we ucira urubanza. Namwe rero ntimugaca imanza igihe kitaragera, mutegereze ko Nyagasani azaza agashyira ahabona ibihishwe mu mwijima, akanatangaza iby'umutima ubundikiye. Ubwo nibwo Imana izaha buri wese ishimwe rimukwiye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 37. Agakiza k'intungane gaturuka kuri Uhoraho. Iringire Uhoraho kandi ugenze neza, kugira ngo ugume mu gihugu kandi uhagirire amahoro. Nezezwa n'Uhoraho, nawe azaguha icyo umutima wawe wifuza. Yakobo yobuka inzira igana Uhoraho, umwiringire nawe azakuzirikana, maze ubutungane bwawe ubugaragaze nk'umuseke ukebye, n'ubutabera bwawe bumere nk'amanywa y'ihangu. Irinde ikibi maze ukora icyiza, nibwo uzagira aho utura ubuziraherezo, kuko uhora akunda ibitunganye kandi ntatererane abayoboke be. Agakiza k'intungane gaturuka kuri Uhoraho, ni we buhungiro bwazo igihe cy'amakuba. Uhora arabafasha akabarokora, kuko ari we bahungiyeho. Agakiza k'intungane gaturuka kuri Uhoraho. Nyagasani Yesu n'abandi namwe. Amagambo y'umwivanje ntagatifu ko yanditswe na Luka umutwe wa gatanu umurongo 33 kugeza ku 39. Muri icyo gihe abafarizayi n'abigishamategeko babwiye Yesu bati, abigishwa ba Yohana bose bakurya kenshi kandi bagasenga, n'abafarizayi nabo nuko, naho ababo baririra bakinywera. Ariko Yesu arabasubiza ati, mushobora mute kwiriza ubusa abakwe kandi umukwe akiri kumwe nabo? Ariko hari igihe umukwe azabavanwamo, ubwo rero muri iyo minsi bazasiba kurya. Yungamo abacira umugani ati, nta utabura ikiremo ku gishura gishya ngo agitere ku gishura gishaje. Agenje atyo yaba yangije igishura gishya, kandi ikiremo kivuyeho nticyaba gikwiranye n'icyo gishura gishaje. Nta n'ushyira divayi nshya mu masaho ashaje, kuko divayi nshya asandaza amasaho, divayi ikameneka kandi amasaho akapfuye ubusa. Ahubwo igikwiye ni ugushyira divayi nshya mu masaho mashya. Kandi aho unyoye divayi ikuze wifuza kunywa ikiri nshya, kuko abavuga ati divayi imaze iminsi niyo nziza. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bayoboke b'Imana, nimugire amahoro. Nugera kuri buri munsi ujye wibuka ko ugomba guhava, uhava wabaye mushya. Hari igihe tujya kwa Yesu dufite ibyaha igihumbi. Nuko rero kubera ko twahuye na Yesu tukaza kuvayo twahindutse, bya byaha byagiye bigabanuka buhoro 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 buhoro. Ariko nanone hari igihe umuntu ajya kwa Yesu afite icyaha kimwe, akaza kuvayo afite umurundo. Kubera iki? Yagiye mu kiliziya, ari kuvuga abandi, ari kunegura abandi, aho kugira ngo arangamire Yesu uraho, ahubwo ari kuvuga abandi, ari gutonda abandi. Ngibyo bituma tudahinduka. Nyamara igihe cyose ugiye gusenga uvuga uti icyampa Yesu tugahura akampindura uko ashaka. Nawe rero muyoboke w'Imana, ndakwifuriza kuza kuva ngaha wahindutse uko Yesu Kristo ashaka, atari uko ushaka. Kuko twebwe kenshi twifuza ibyifuzo biri mu mitima yacu, twifuza kubyuzuza, nyuma tukaza kwibagirwa ko wasanga bidahuye n'ibyo Nyagasani ashaka. Kureka Yesu akampindura. Ndemera ko Yesu uraha, kandi ndemera ko ijambo ryawe wakoresha ryampindura, nkamererwa neza kubera impuhwe zawe. Umunsi umunyeshuri w'umukene yagiye ku muyobozi, yumvaga ugiye kumufasha kubona amafaranga y'ishuri. Nuko agezeyo wa muyobozi aramwakira. Mu gihe yari atangiye amutura ikibazo afite cyo kubura amafaranga y'ishuri, cy'uko yifuza ko yamufasha, nuko wa muyobozi ngo aramubwira ati, harya sha
ni uherutse gupfa cyangwa ni mukuru wawe? Nduze kongera kumbaza iby'umwana yakomeje kugenda atekereza. Harya sha, ni uherutse gupfa cyangwa ni mukuru wawe? Nuko wa mwana cyari kimujyanye bishoke ko yasubira yaho nyine. Bite nuko umuyobozi amuteye igikuta ati harya sha, ni uherutse gupfa cyangwa ni mukuru wawe? Bayoke b'Imana. Ngiye ibintu bitajyanye. Tekereza nawe warugiye gusaba, uzi ko umuntu giye gusaba giye kuguha yarangiza akagukubita indobo nk'iyo ngiyo igikuta nk'icyo nk'icyo. Ngiye ibintu bitajyanye. Uyu munsi amasomo kinzi yashe duteguriye nadufasha kuvangura ibishya n'ibishaje. Tuvangura imvugo mbi n'imvugo nziza. Tuvangura imvugo zo kwirimbi n'imvugo zo mu kiliziya. Bityo uyu munsi nawe wirinde kuvanga amasaka n'amasakramentu. Kutavanga, kutavangira Yesu by'intego yacu. Nabuze gusohoka ngavuga uti Yesu narakuvangiye kenshi, Yesu navuze ibidakwiye kenshi, Yesu nakoze ibidakwiye kenshi, Yesu narakuhemukiye kenshi, ariko nifuza uyu munsi gutongera kuvangira. Ufate intego gutongera kuvangira Yesu, kuko Yesu arahari arahibereye. Isomo rya mbere twazirikanye, kongera twibutse Paulo mutagatifu uri kwandikira Abanyakorinti ababuze amatiko, amakimbirane, amanyanga. Bityo nibagenza neza, ikisomo ry'umunsi yari ritubwira bizarangira bahembwe igihembo cyiza. Gusukura imitima yabo, bica imitima yabo, ntibike umwijima ahubwo bice urumuri. Buri wese rero uzabika urumuri azahembwa nyine igihembo cyiza. Ntuzabika umwijima na bizarangira ahembwe. Nirinze kuvuga igihano. Ubwo nibwo Imana izaha buri wese ishimwe rimukwiye. Amen. Na Zaburi y'umunsi iratwerekeza ku butungane. Ubutungane tugomba kugira Imana, agakiza cy'intungane gaturuka ku Uhoraho. Iyo umaze kumenya ko Imana itunganye, nahombye kwisukura kugira ngo uyisange utunganye, kuko ntiwakwihandagaza uri nyir'umwanda ngo usange nyir'ubutungane, nyir'ubutagatifu, kandi wowe uhanduye bigusa kwisukura. Yisukure ni ikivanjiri itwerekezaho uno munsi. Usukura neza iwacu kugira ngo Yesu aze asanga dukeye, dukereye kumwakira. Kuko Yesu hari igihe yinjira iwacu agasanga hari umunuko, hari ivumbi, hari isayo, isayo y'ibyaha. None arifuza ko ibyo byose twabyimura kugira ngo abe twimika. Kuko kenshi hari igihe twimika ibintu, ibigirwamana, imyanda, tukaza kubagirwa nyir'ubutungane Yesu Kristo. Kwimika Yesu tukimura umwanda, tukimura sekibi n'abambari be. Ngivanjiri y'uno munsi, abafarize n'abigishamategeko baje bagana Yesu bamwibukije uko abigishwa be batari gusiba. Kongera twibuke ko mu isezerano rya kera uyu muco wo gusiba, kwifata, kwigomwa wari ugenewe cyane Abayisiraheli bari bategereje Mesiya. Uwo Mesiya uzabazanira ibyishimo, uwo Mesiya uzabazanira gutsinda, uwo Mesiya uzabatsindira amahanga, uzabagenzereza neza, uzaza kubacungura. Ariko dutangazwe nuko aho Yesu aziye atongeye kumumenya barabivanze, baracyari mu isezerano rya kera, kandi Yesu arahibereye. Isezerano rishya ryatangiye kuko Yesu iyo yaje byose birahinduka. Iyo Yesu ahari niwe byishimo nyakuri, niwe busendere bw'ibyishimo. Wakuraho ibyishimo niba ukiri mu isezerano rya kera. Kuba ukiri mu isezerano rya kera birerekeza ku byaha dukora, bya bindi bivangira Yesu, bya bindi bishobora gutubuza ibyishimo, bya bindi bidushimisha ariko biri kudushimuta. Ngaka kababaro bamwe bagira kubera ko batamenye Yesu. Yaba aramenye Yesu wari kuba wishimye. Impamvu tutishima ni uko dutamenye Yesu, naho ubundi nubwo ahura n'ibyago, ibibazo, ibitotezo, ariko uri kumwe na Yesu nta kibazo wagira, kuko Yesu niyo soko y'ibyishimo. Twongeye tuzirikane babigishwa ba Emausi. Abigishwa ba Emausi batashye iwabo bababaye, kuko batari bamenye ko Kristo ari muzima. Abigishwa ba Emausi batashye iwabo kuko batari bamenye ko Kristo ari muzima. Impamvu natwe akenshi tuba tubabaye ni uko Yesu ataba hari. Naho ubundi ibibazo biraza. Niba wizeye kuri kumwe na Yesu, Yesu arahari, araza kubikemura. Kongeye tuzirikane rya jambo rya mutagatifu Yohani Mariya Vianney ati Yesu ubwo ahari, nubwo njye ntamubona ariko haranduzi ry'icyizere gikomeye tugomba kugira Yesu. Abantu benshi rero hari igihe dutinye nyine amaso y'abantu,
ariko tukiye kwa Yesu turuzi Yesu arahari Yesu yaraje Yesu yaraje na niyo mpamvu ivanjili zitwereka kutavangira Yesu divayi yerekeza ku byishimo ibyishimo ariko nibyo duhabwa na Yesu nuko rero kugira ngo unyungu tereze ibyishimo bya Yesu no kutamuvangira ntumuvangire ta kuvanga amasaka n'amasakramento ivanjili ijitwereka ko Yesu ahora buri gihe ari muzima ko Yesu ahora buri gihe ari mushya bityo nuhabwa Yesu yuvuga kuti mpawe imbaraga nshya mpawe Yesu mpawe Kristo mpawe imbaraga nshya nuko rero nawe utazanura ibishaje wawe bya bindi bishobora kumuvangira bigatuma Yesu atakomeza kugenda akora neza iwawe ivanjili twareka ku masakramento abiri duhabwa keshi penitensia ndetse n'ukarisiya aho tugomba kwisukura ya penitensia kwa kwiyuhagira maze buri wese akareka umucafu umwanda uri mu mutima we kugira ngo aze kwakira Yesu asukuwe ukarisiya abantu benshi dukunze kuyihabwa tugahabwa Yesu ku byaha tugahabwa Yesu tutisukuye buri gihe cyose Yesu akazi wacu nibwo uzasanga ngo avuga ati ko njyewe nahawe Yesu sinumve numvise ntacyo nahawe buri gihe kubera iki byabaye rutine byabaye umuco karande n'umuhango abantu benshi dukunze guhabwa Yesu nk'umuhango aho kumuhabwa nk'igihango mu byaka karura kumvise tuhabwa Yesu ku murongo abenshi nk'umuhango koko wakoze ibishoboka nawe ukazamwa nk'igihango mugomba kugirana umunsi wamugeranye w'igihango nibwo kuko uzumva ko mfite isezerano na Yesu kugomba nawe kwisukura gushyiramo imbaraga ngo wisukure kugira ngo ukere kumwakira kutavanga Yesu kutavangira Yesu dusabe neme kutavangira Yesu kutamubangikanya ibiratwerekeza ku buzima tubamo hano ku isi kumanywa ugakorera Imana uri umukristo w'indani usenga ujya muri groupe zo gusenga witabira ijambo ry'Imana witabira misa witabira amasengesho ariko nijoro ryagera nuko ukajya mu ngeso za sekibi ugakorera sekibi ukajya mu buhabara ubusambanyi uburayi ubwomanzi ibigirwamana ukabisenga kakava ubusinzi ibyo byose ukabikora nijoro ijoro ni ryari ni cyaje nyine batakubona ni cyagihe uri kubwira ko ntawe ubwo kubona ariko Yesu yakubonye la presence de Jésus ese Yesu aracyari wawe nuko rero we kumuvangira ubu mu Kristo haba kumanywa haba nijoro igihe cyose uhora uri mu Kristo uhora uri wa Kristo uhora utavanze kandi ntunavangire Yesu umunsi umwe hijya kure cyane muri Afurika ngo mu karere kamwe bishe umuntu nuko rero bakora ankete ngete ziza guhuriza ku bagabo babiri bakekaga ko amaze kumwica nuko abagabo babiri bamaze kubyumva bariruka ngo bagura amashapure hafi aho ngaho bahita barayambara bahita birukira mu kiliziya bageze mu kiliziya amahire basanga misa iratangiye ubwo nabo binjira mu kiliziya barasenga abari bari muri ankete babakurikiye abanyamutekano baje kubashaka barababura ubwo nyine bamaze kwinjira mu kiliziya abanyamutekano none binjira mu kiliziya kugira ngo barebe abagabo bamaze kwinjira basanga abantu bose babe mu kiliziya biyambariye amashapure bameze neza bari gusenga babaga ntiyongera kubamenya ubwo igihe cyaje kugera babagabo bageze mu gihe cyo guhazwa batangiye baririmba indirimbo hari igitero cya ratasiyoni kigera gitinya ahagwa babihabwa n'abeza babagabo babyumvise umwe abwira mugenzi ati niko sha ahagwa bihabwa n'abeza ngwino natwe tujye guhazwa hato bataza kugira ngo nitwe twishe wa muntu bataza kudukeka ubwo barahaguruka bajya guhazwa ubwo banyamutekano bakomeza gucunga yibuze abone abantu batajya guhazwa barebe niba batabona muri babagabo babihishe ngo guhera uwo mwanya babagabo bavuye guhazwa bakomeza barapfukama barasenga za nkete zifata ubusa babandi baje babirukaho ntiwongeye kubabona abandi bakomeza bihishe yewe na n'ubu ntibaragaragara na n'ubu baracyashakisha abantu bishe wa muntu bakomeje kwambara amashapure bakomeje kwitabira igitambo cya misa bakomeje gukora ibikorwa byose by'urukundo byose bari aho ngaho na n'ubu ntawe uzabamenya ahabwa n'abeza bayoboke b'Imana Yesu Kristo akuzwe nk'uko akenshi wowe nanjye tubaho mu buzima bwo kureremba tubaho mu buzima bwo gucanga Yesu tubaho mu buzima bwo kuvanga nuko ukibwizaho ibirango byose by'umukristo ugasenga ukitabira amasengesho ariko hari ikintu uhishe iwawe hari divayi wavanze
hari ibintu bishaje wafanze, hari abantu wiciye mu mutima wawe, hari abantu wishe, hari abantu wagiriye nabi. Nuko rero ukiri gushakishwa, ukiri gushakisha, ariko ntuzige ufata igihe cyo guhinduka ngo kuko guhingira ku rwiri, ngo kuvangira Yezu ukajya kumuhabwa, ukitabira gahunda zose za Kiliziya zose ukazitabira. Ariko imbere hari ikintu wambariyeho, hari impigi wambariyeho, hari iheko wambariyeho. Kongera tuzirikana icyo gitero n'ubundi, nubwo batakirangije, ahagabiye gahaga n'abeza, ababi ariko niho birobanura, ababi bahabwa urupfu, abeza bagahabwa ubugingo. Icyo gitero yaba abagabo bambaye amashapure bari guhazwa, yaba nacyo bakirangizaga guhabwa urupfu. Kubera iki? Wanze kwisukura uhabwa Yezu ugira ngo umuteshe agaciro, ukamuhabwa kuri baranyica ati bataza kumbona, kaza kurangira koko ukomereje muri uwo murongo. Uyu munsi twongeye tuzirikane uburyo tujya duhabwa Yezu, uburyo twakira Yezu mu Karisitiya. Ese wasanga muhabwa kubera gutinya amaso y'abantu? Mbona abandi bagiye guhazwa hato bataza kunkeka. Ni ukugahaguruka nawe ukagira ute ukajya guhazwa. Aha, guhabwa Yezu kubera ko abandi bagiyeyo, kubera kugira ngo abandi ntibaze gukubona, kugira ngo abandi bataza gucira urubanza, kugira ngo abandi batakureba nabi. Ni uko ukagenda muri uwo murongo, icyo kigare. Uri guhabwa Yezu nk'umuhango, ariko nturi kumuhabwa nk'igihango. Uri guhabwa Yezu nk'amukize, uri guhabwa Yezu wikiza, ariko nturi kumuhabwa nk'umukiza. Bizarangira nyine ntacyo akumariye. Kongera tukisuzume, abantu benshi duhabwa Yezu, ariko uzasanga nanjye kuvuga ntacyo atumariye. Kubera iki? Natwe ntacyo twamumariye. Twagiye tumuhabwa kuri barangishe, ati bataza kumbona, bataza kumfata, bataza kunkeka. Nuko ngapfa kugenda nkamiragura, ngapfa kugenda. Uko gupfa rero ugize urikana ati ni ugupfa nyine. Wapfuye kumuhabwa nyine, bizarangira nyine urapfuye. Ndakwifuriza kuvugurura ubuzima bw'umukristo. Avuta ariko ubundi ndi umukristo, koko nanjye nirege imbere ndabikwiye. Nubwo dukeneye guhabwa Yezu, biradusaba natwe imbaraga, gushyiramo imbaraga kugira ngo tugire iyo suku y'ibanze duhabwa Yezu. Akenshi abakristo tubaho mu buzima bwo kubeshya Imana, contradiction. Ugasanga uko mvuga, uko niyerekana inyuma, mbere ntabwo ariko bimeze. Aho nanjye ndi mu bavangira Yezu. Ubuzima urimo ukaba uri kuvanga nka bya bindi byo kuwonje ku bigaye byose byo mu isoko, ugafata hirya ugafatira hirya, uvuye mu ikabare ujye kwakira Yezu, uvuye gusinda none uhitiye kwakira Yezu, hari abantu bamaze kwica ugiye kwakira Yezu, hari ibintu bitse mu mutima yawe, imigambi mibisha, none uhitiye no kwakira Yezu. Urumva atari gutesha Yezu agaciro. Aya masomo nagira ngo gufashe nanjye mfashe, aho nagiye ntesha Yezu agaciro, aho nagiye nsebya Yezu, aho nagiye mutesha agaciro, ngapfa kumuhabwa koko. Ongera wisukura uno munsi. Nicyo penitensi iberaho, ngiki cyo kwisukura biberaho imbabazi, imbabazi z'Imana, kujya gushakashaka Yezu kugira ngo mpabwe Yezu. Ntabwo nanone duhabwa Yezu kubera ko turi intungane, kandi ukarise ntabwo ari igihembo cy'abakora neza gusa, ariko se nanone lo minimum possible, byibuze kagakeregeshwa k'ubutungane Yezu aragakeneye. Kwa kumutinya Yezu arabikeneye, kwa kumuhabwa nawe wisuzumye usukuye Yezu arabikeneye. Yezu akeneye ko ucya, Yezu akeneye ko umutunganira, Yezu akeneye ko tungana. Kongere turebe ukuntu tujya twitunganya. Nabyo Bikira Mariya yahanuye ikibeho avuga ati, abwira ababonekerwaga ati, bana banjye muracyisukura, muracyakaraba. Yashaka kubabwira ngo ese muracyagwa penitensiya? Ongera urebe nawe niba ugihabwa penitensiya. Ushobora kuba umaze imyaka utaragwa penitensiya, utarisukura, ufite umwanda. Bizarangira nawe uvuze uti ahabwa abi agahabwa n'abeza. Ariko biranyuranye ubugingo ndetse n'urupfu. Ndifuza ko wowe nanjye nyuma yo kumva Yezu ko tugomba kumwerera imbuto nziza, kugenda neza mu nzira ze, kureka ikibi cyose maze tumugororokere, tumuhabwe dusukuwe buri munsi. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Padiri Masumbuko na Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.